umubiri wa buri muntu uke n'indera buzima bikubiye mu kurya neza no kurya ibiryo bihamye ukeneye ibihubaka n'ibihutera imbaraga n'ibihurinda indwara zose byose bikubiye hamwe niyo mpamvu kurya imvange ari ingenzi mba mbaroka Amatama cyangwa inyama byose usanga ntako bisa ugasotse zisa n'icyayo izigira uko zisa uziteka tukizisoroma bidufitiye akamaro ibyo byose tubyitayeho nabwo bwagiye adufata Amasaka cyangwa sibindi ushirengagiza sibyiza kandarizo byaturetse umwigikomiki cy'amakoma n'ingenzi mbambaroga kubinyabijumba usanga byabaye mawi amazi ahagije bidufatiye runini kuko atuma ibiribwa byose bitembera mu mubiri niyo mpamvu kunywa amazi meza ari ngombwa mu buzima amavuta kuyateka ntako bisa rero ubushyuhe mu mubiri adutera n'imbaraga kurya amavuta ariko ntukabye n'ingenzi mba mbaroga neza no kurya ibiryo bihamye ukeneye ibihubaka n'ibihutera imbaraga n'ibihurinda indwara zose byose bikubiye hamwe niyo mpamvu kurya imvange ari ingenzi mba mbaroga Yo se vi cubierta.